Bakunzi baturwanya kandi na karengane iwacu TV manje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Ni jyewe Toneste nk'ibisanzwe uje kugira ngo mbagezeho amwe mu makuru muri update abyutse yacicikana mu ncamake hanyuma kugira ngo mumenye uko byifashe. Aka kanya intambara ikomeje guca ibintu aho ingabo za RDF inkotanyi zikomeje kwiruka zikuramo imyenda ndetse zashaka kugira ngo zize mu Rwanda bakazikumira bakazirasa bagashaka kugira ngo bagaruke mu Rwanda bambaye civile nabyo bikaba byamaze kunanana. Hanyuma ikindi ndababwira kuri General Sultan Makenga ibimubayeho gusa nyemerera nimba ari ubwa mbere ugeze hano banze ukande subscribe ndetse ukande kuri like ku kigo kiraho hejuru ubundi usangize cyangwa usosharinge ibiganiro uba ukoze ikintu gikomeye kandi byo bituma bidufasha mu bintu byinshi kandi ubukoze ikintu cyiza cyane kandi urugamba rugaranwa twinshi bwo rero buri wese niho tubi musaba reka nihute mbahe izi update ndagira ngo mbabwire ko Sultan Makenga nabwe ko umuntu wese wakoranye na FPL inkotanyi cyangwa se wakoranye na RDF umuvumo umwaku umuriho nawe kagatsiko kamaze kumwigarika byamubayeho binagahoma munwa kuko biteye ubwoba ariko kandi mubwira nti uko wagenye uri kuzagenzwa nawe urumurindira araruzi ndagaruka mu kanya ayo makuru nyabahe mu buryo burambuye. Ikindi ngira ngo mbabwire nuko zangabo zaje z'abacancuro nkuko president wa Polonye yaje mu Rwanda avuga kaje muri visite ariko mu byukuri aje kugirana amasezerano nabo bwihishwa ubu hamaze gufatwa abasirikare ba Polonye nkuko hariwo ndi bubereke ku mafoto hanyuma mukaza kwirebera uburyo ki bamaze kumucakira kandi yavuze byinshi ntagariwe gusa abandi bajya bagwa no kuri tere kuko si gitangaze yagiye muri mu kugambana ni ngombwa abo rero bajye gukora na RDF benshi bamaze kwicwa abandi bamaze gufatwa ibyo rero bamaze gutanga amakuru kandi mbabwira nti bari abantu mu murengerazuba harimo akaboko kabo bakaza mu mayiri menshi baza gufasha Kagame ariko bitewe nuko abakorera ibyo rero bamuvaho mu mayiri ariko ntago bararikurana mariage yabo ntago irarangira. Ikindi ngira ngo mbabwire nuko Ubufaransa muri ka kagambane hari miliyoni 13 maze kwemererwa ngo mu by'ubuhinzi ibyo twasanze nabyo ari kinamico arayingabo ndabigarukaho. Ikindi ngira ngo mugomba kumenya nuko abasirikare ba RDF nyuma yo kwicwa ku bwinshi abandi bakiroha mu mazi aha muri kano karere ka Kasake ndetse na Zarucuro ni imisozi myinshi imihana yose abandi bakaba bakomeje guhunga nuko nyuma yo guhura n'ibibazo bikomeye no kuguhura n'icyo batari biteze harai hapfuye abasirikare ba RDF barenga 150 barayibishwe baguye mu bitero abo rero nyuma y'ibyo abandi bahahamutse kandi mbabwire ko ubu drone kabuhariwe zamaze kugera ku kibuga cy'imirwano ese RDF duhora tubabwira tuti mwitandukanye nongera gusaba ingabo za RDF nti mwitandukanye mumanika amaboko mwiripotinge mu ngabo za FARDC cyangwa se mujye muri wazarendo aho mubona hafi ya ama defense cyangwa se ibirinjiro hafi aho mwiripotinge nibo mutabizi babandi bafata bamaze icyumweru kimwe cyangwa se ukwezi kumwe bakabaha imyenda n'ibikoresho ni ugushyira agatambaro kumwe rukumbunda ubundi ugakuraho magazine ukagenda ukitanga kandi ntacyo bagutwara bakunda umutekano. Ibyo rero tuba tugira ngo mwere kurwanira ubusa mwere gupfira ubusa mwere kuzira ubusa nimureke intambara bayishoje bayirwane cyane kare bamaze abanyarwanda mwabonye ko Kongo yashyizeho urukiko rwo guhana inkozi z'ibibi ndetse byamaze kwemera ko yari jenoside muri gukora mu Rwanda umusirikare wese wa RDF ndewe munyumve uri muri Kongo uri kurwana iyi ntambara wese ufashwe afatwa nk'umujenosideri urwo rukiko rwagiye rwa Kongo rwo kubaburanya ni mwe mugiye kuburana iyo jenoside Kagame n'abana bibigaramiye n'abamubaraka ndetse na n'abanyamvumba na badani mu nzara baroga bigaramiye mwebwe barubandira rugufi mukajya kuregwa jenoside ubwo rero abasirikare bo muri RDF murimo n'abapolisi n'ababakada mwese mwitandukanye mwitange mu ngabo za FARDC na wazarendo reka mbashimire intambara irakomeje ariko igisirikare cy'u Rwanda
cyaje gukumirira ku mupaka bakoze extended ku mipaka cyangwa se imirongo urukuta kugira ngo utatambye bose za guhunga bamurase kuko ntago bashaka ko muhungira mu Rwanda nizanda guzanyira biyoro ziri gusohora na nubu ngubu imvura y'amabombo irakomeje Kongo yafunguye umuriro byanga bikunda rurarengera rusibaho rugomba kurengera yanyana yanyana amaze igihe mvuga nyamara muyitegure kuko umuntu wese agerageze kuba ari hafi ya Imana yamubwiriye naho ubuhungiro bwo ntago mushora kubona uko musohoka mu gihugu hagatsiko kafunze amarembo yose murakoze cyane kandi uzajya bishobora agerageze asohoke vuba na bwangu bye bye naho mukanya mwandi makuru ari imbere ndiho mbategurira mu buryo burambuye ndetse nandi ntasobanurira hangaha nkikurikirana mugire umunsi mwiza.